Yup, my good people, my good people. Yes, ni za nkuru zishyushye sasa rero. Ubundi ngo umujura nyawe ngo acunga abantu bari mu birori, ubundi akibeta mu gikari, ugasanga ibintu yabishyize ku murongo tayari, yagiye yagurutse. Abantu ubu ngubu barahuze, bari mu nkuru za Yago, bari mu nkuru za Sabe, Jihad n'abandi bose. Showbiz abaye umwakaka, ariko nyine mu gikari harimo ibindi bintu biri kugenda bihita. Ha, banze bakubita kano kantu sasa. Kigali yacu, capitale y'u Rwanda. Sasa abana bahagiye kuhafata hashyushye. Hari amafoto amaze iminsi acicikana. Buriya hari abantu batareba ibintu bimwe na bimwe bigira amahirwe, ariko hari urubuga kera rwari rwiyubashye rwita Twitter, ubu yabaye X. Hari gutambuka utuntu n'utundi, ariko hamamaye icyo bita amavidewo y'ubwambure bw'abakobwa bohereza abahungu, cyangwa se mo kimwe mwateganye kamera bagiye gukora bya bintu by'abakuru bagashyirana ku mugaragaro. Aya mavidewo niyo agenda asakara cyane. Mwumvise n'imwe y'umugore w'umuhanga wagiye kureba uko yigenza, umwana w'umuhungu, umusore rwose, akamushyira hanze. Ariko hari abantu babyumva nk'ikintu cyoroheje cyane, bakavuga bati: "Re ibi nawe byakubaho." Bivuze ngo abantu bose bacembacembana, nta kibazo gihari n'ubu ngubu. Ahubwo ikiri hari ubu ngubu ni uguhishanya amavidewo ngo ayawe azajya hanze ryari. Umwana w'umukobwa ati: Impamvu utagomba guseka uriya mukobwa cyangwa uriya musore, videwo ze zagiye hanze yambaye ubusa cyangwa amafoto ye. Hasohotse videwo yandi, uri kuzisharinga, uri kuzivana muri telefone yawe yoherezanya abashuti bawe, mwazisakaje ku bantu bose. Ziriya videwo cyangwa ari amafoto bimeze nka malariya, nta muntu itafata, imeze nk'ibicurane. Nawe byakubaho, na mukuru wawe byamubaho, na murumuna wawe n'umufamiliya wawe byakubaho. Ushobora kuvuga ngo njye ntabwo byambaho, ngo ntabwo njya nohereza abantu ngo amafoto ngo nambaye ubusa cyangwa ngo videwo. Ushobora kutarikodinga, umu boyfriend wawe akarikodinga. Boyfriend wawe ashobora kutarikodinga, mugasiga idirishya rifunguye cyangwa umuryango ufunguye, umuturanyi wanyu akaba arikodinga. Umuturanyi wanyu ashobora kutabikora cyangwa mwese ntimubikore, mukajya muri hoteli, hoteli harimo kamera zikabafata, ejo ukisanga hanze nta n'umwe wabigizemo uruhare. So byaba kuri buri umwe. Wiseka mugenzi wawe, wisharinga, wigira ngo nyine kuba byamubayeho ni igihomora cyangwa ni ikirara. Anytime, any day, nawe byakubaho. Nawe ntabwo yari abizi ko ubwambure bwe bushobora kujya hanze. So the best you can do is keep quiet. Byumve, ibyo ntibigoye. Ejo rero ubwo reka tuzamuke, cyangwa n'ikindi gihe uzabibona nawe ubwawe, ariko yo kubite akantu gateye ubwoba, gateye abana agahinda, ababyeyi batere hejuru bavuga bati: "Ibi ntibikabe i Rwanda." Ariko nyine niba ari umuco turi gusatira, tuzabijyamo tu. Reba none ibyo dufite aha ngaha, reba. Aya masaha ugomba kumenya ngo uyu mwana yari agiye hehe, kugira ati abagabo mwagabweho ibitero, ibitero biremereye cyane, kuko basigaye baza bikwije, bafite ukuntu biteguye uwo mukino. Uzanumva nyine n'ibyo bintu bavuga ati kanaka yafashwe n'iki n'iki, n'iki n'iki iba yabaye, ariko buriya hantu nagiramo uruhare runini cyane. Ndebera, eh? Ndebera bamotari nka mutwara abantu, bimeze bite ubu ngubu? Ese bundi ubugera wumva umeze ute? Buriya ngo abamotari bagira inkuru nyinshi cyane, ariko inyinshi bavuga nabo ntabwo bazizera. Akubwiye ngo njye nahetse igini, ntukahakane, wasanga we yarihetse koko, cyangwa se nahetse inka, ntugahakana, wasanga we yayihetse. Bagira inkuru zimwe zo mu gikari zishyushye, ewana zitwika. Ariko ndebera nk'iyi nkuru rero, niba yarayibaze bukeye bwaho, njyewe warantwaye yaranshimashije ati ndebera. Ndebye se nose nuko atikwije se nkebutse yo yebaba we yowe yowe. Nuko bigenda. Abagabo mwarogabweho ibitero, murugarijwe ni ugukinga, mwegekaho utuntu dukomeye cyane, mushaka bya metalike mukomere. Musigaye mwimana ubu ngubu. Abagabo mugomba kwimana, kubera yuko mwimane n'u Rwanda, dore turugarijwe. Basigaye baza batikwije kugira ngo mukunde nawe utakareyo. Mu ndebere ababyeyi. Ibyo dukosora ni ibingibi, ibyo tutifuza mu muco nyarwanda ni ibingibi. Muratangatange duhabye iyi mico nibwo y'abanyamahanga bwose, ariko rwose mu nzira nyabagendwa, umubyeyi ufite abana akagenda ameze gutya ngo agiye ku birori bitandukanye, rwose simpamya ko nawe uri umubyeyi wabyishimira bino bintu. Uyu muco dutoza abana ntabwo uboneye, uyu muco wajemo ico. Ewana, murakomere ku muheto, abasenga musenge, niba nuko amadini yaba yarugaye menshi, ariko rwose mukabukire ku buryo inzira tuyisubiramo tumeze neza, tumeze neza, abantu baraducitse cyane. Yewana, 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 my people, ibintu birakaze, ibintu birakaze. Imenye, wimenye, wikomeze, ibintu birakaze. Rinda abana bawe, rinda umugabo wawe, namwe bagabo mwirinde, dore mwagabweho ibitero byakomeye. Ay, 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 ay.